Welcome back. Thank you. Welcome to the family. Nitwa Piscine. Nyine wumva ko warimbye ukambara ganzo kawe kabaye kagaragara hejuru byari byiza ariko style yose washyira urabona ko nambaye amaherena bling bling kugira ngo nyine look we complete. Aya maherena ni meza meza cyane nayo the gift nahawe na Elegant Empire K ni kuri Instagram bariho Elegant Empire K bagira amaherena meza bagira utuntu two mu mutwe utubano bagira accessoires nyinshi cyane z'ubwiza nyine ya so make sure kubareba mbere ko dutangira rero kora subscribe liking ubundi dutangire video usokoza umusatsi wanjye hano hejuru Ni kwitondera umusatsi iyo uziritse cyane wumva usaze. Akadodo ukakazirika neza ku buryo uri bubashe kugahambura. So ndakoresha imisatsi ya Afro Kinky cyangwa murayizi mwese ni imisatsi bakoresha gusuka dreads, faux dreads n'imisatsi n'imisokozo nyinshi za naturel iyo umuntu agiye muri salon. So ndayihambura murabizi iyo bagiye gusuka dreads ko ufata agasatsi kamwe ugahambura. Ndakoresha tuno dusatsi umunani. So ni gutyo ugahambura ni kugira ngo nongere ku gashinya kanjye kareke kuba kagufi cyane ku buryo ushobora kujya mu bukwe abantu bakaba bati umuntu yaciye muri salo banamusokoje neza ni ukuri kuko rero ugahambura. Ukirinda gukata tuno kubera ko ushobora kuyikoresha wenda bakayigusuka keretse uzi ko wenda ari iyo gukoresha ibingibi gusa ariko urumva bakuyemo udusatsi umunani mu gapaki kose ushobora kugakoresha. Kimwe ni uko ushobora kutugira tukaba uzi ko gusokoza nyine aka ponytail sebo ya nakabano n'agashinyo nyine ko hejuru dutatu tune dutanu dutandatu tuinani dukatamo ibice bibiri tuno nkunda kutuzirikanya kugira ngo tunyorohere dukoresha tubiri tuzirikanyije n'utundi tubiri ntituzirikanye
Sawana nukukwesha imisatsi wasuka ukayisikanya hanyuma iyingi y'ibiri nakoze ndagerageza kuyisuka ariko bitari cyane nakaraze n'imbaraga ni nyabubiri sinzi niba mubibona ni nyabubiri isanzwe ako udashyizemo imbaraga intama ntabikora donc nous questionnons ceci au musée Gutya ceci qui n'y a pas de patanou dinao zidite Gutya donc ici nous chacun nous dira une ceci ibidi ceci Gutya ceci qui nous quoi imisatsi yawe akana kuko ariko kaziritse cyane ukayizinga kuri ka gasatsi ka naturel ugafata trois tubana na beretse ushobora gufatisha akabano ushobora no gufata umusatsi ibisanzwe ukaba wazirika ikiza cyo kuzirika nuko umusatsi udasohokamo tansho kuzirika kawucishamo hano noneho kinjiza ugashinyo kawe noneho ukagenda uzingira ku mutwe ni ibintu biri simple cyane urabibona ugahita ufata akabano kawe ugahita winjizamo hano umusatsi noneho ugafata uwundi musatsi wa nyuma kugira ngo nibura bibe bikeye kurushaho mwese ukuntu nabikoze donc ufata gutya hamwe waziritse inyabubiri ugacishamo hano gutya hama ukinjiza umusatsi hanyuma ukazingira ku mutwe handura n'umuntu akagira ngo rwose bavuye muri salo bagubise agashinyo keza ukabibona fata akabano ukagacishamo hano ugafunga basi ntigaragare ukayihisha udusatsi tudakeye ukaduhisha noneho uyu musatsi uwubumba bisanzwe gutyo ukawubumba neza et voilà so fata isharpe yacu te ushyiramo umusatsi kugira ngo umusatsi wawe uryame neza
ushaka kwizirika gutya waba umaze gukora makeup cyangwa se utarayikora ushobora gukora baby hair nari ngibagiwe ariko bituma hairstyle ihita iba perfect. Hairstyle iba nziza cyane iyo tunutsatsi tw'imbere dusukoje neza bya bindi. Nahita abona ko wafatiye umwanya kandi wabikoze neza. Nawe inyuma ugashyira akajeri ku buryo uryama neza. Mbere yuko ushyiraho igitambaro ukoresha nice and lovely. Iyi gel ushobora kuyigurira ahantu hose bacuruza amavuta, yaba mu isoko yo mu mujyi, yaba muri shike, yaba hariya kwa Rubangura ku muhanda kuri City Plaza. Bari abantu baba bacuruza utuntu nyine ku muhanda, bacuruza utuntu tw'utubano, udusokozo, amavuta baba badufite. Bafite gel utabonye wabona eko, ariko eko kenshi yanduza umusatsi. Ngiki kiza cyane ntabwo yanduza umusatsi.